Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Yesu yubahwe, amen. Turasoma imigani 18:22. Turacyatura umugisha muri domene zitandukanye ku bintu bitandukanye. Haravuga ngo imigani 18:22, haravuga ngo ubonye umugore mwiza ababonye ikintu cyiza, akaba agize umugisha ahawe n'Uwiteka. Ubonye umugore mwiza ababonye ikintu cyiza, akaba agize umugisha ahawe n'Uwiteka. Nako nyahise bakavuga ngo ubonye umugabo mwiza ababonye ikintu cyiza, akaba agize umugisha ahawe n'Uwiteka. Kuko ntago ubonye umugore gusa, uwo mugore ababonye umugabo maye. Buri wese ababonye mugenzi we. Amen. Ubonye umugabo mwiza ababonye ikintu cyiza, akaba agize umugisha ahawe n'Uwiteka. Reka rero twatura umugisha kwabo twubakanye. Namwe bamuseribateriwe, niba nta mugabo ufite, niba nta mugore ufite, ni igihe cyiza cyo kwatura ngo Imana iguhe ufite umugisha, akaba agize umugisha ahawe n'Uwiteka. Ufite umugisha uvuye ku Uwiteka. Ntufate ufite imivumo, ufite reka da. Ufate ufite umugisha uturutse ku Uwiteka, umanutse avuye ku Uwiteka. Uwo nguwo abazanye n'umugisha uvuye ku Uwiteka. Haleluya. Bari w'Imana ikuremere, umuremeshe misi y'umwuka wawe bari ushyiramo. Abandi barimo batava ku Uwiteka basohore. Namwe kandi abubatse cyangwa se twebwe twubatse, uwo mwubakanye, niba uri umugabo ukaba uri kunyumva, umudamu wawe mwature w'umugisha. Hwimuvuma, hwimutuka, unihana ibyo wamubwiye byose nabo bikureho. Nurangiza umuvumure, umwature w'umugisha. Nawe wa mugore we, uwo mwubakanye, umwatureho umugisha. Wa mugabo we, umwatureho umugisha. Amen. Reka dusenge. Mana data wa twese, ndagushimira. Ni wowe ujya ugira neza ugatanga abagore n'abagabo, ukavana abantu mu busiribateri ukabubakira. Ijambo ryaravuga ngo si byiza, Itangiriro 18 n'Itangiriro 2:18. Haravuga ngo si byiza ko umuntu aba wenyine. Ndasenze Mana ko ari wowe wabiremye, ugatanga abagore beza, abagabo beza, bakaba ikintu cyiza, bakarema urugo rwiza, bakarema ijuru rito bakiri ku isi, bakazajya no mu ijuru. Turasenze Mwana, uyu mugisha ni wowe uwutanga. Twatuye umugisha ku bantu twubakanye, bavumure. Abari bafite ingeso mbi zibakuremo. Turabasengeye mu izina rya Yesu. Turabasengeye mu izina rya Yesu. Abo waduhaye ngo twubakane nabo, dufatanye urugendo rw'ubuzima mu izina rya Yesu. Dukora umuryango, ukunda umuryango Mwami. Haleluya. Turabasengeye, tubatuyeho umugisha uburyo bwose, kandi umugisha utanga ntiwongeraho umubabaro. Mu izina rya Yesu ndasenze ngo barindwe, bagire amahoro, bamererwe neza, bahamagara amazima, ukemure buri kimwe cyose. Kandi Mwami, turasengerera urukundo, isezerano ry'urukundo riri hagati yacu, turaryinika mu maraso ya Yesu, turaryogeje mu maraso ya Yesu ngo ribe rishya, turarivumuye mu maraso ya Yesu ngo ribe rishya. Mu izina rya Yesu turarimeshe mu maraso ya Yesu ngo ribe rishya. Urukundo ruri hagati yacu rurindwe, isezerano ry'urukundo rigotwe n'isezerano ry'amaraso ya Yesu. Muri amaraso y'isezerano rishya, iri sezerano ry'urukundo, Imana y'urukundo. Turasenze ngo urukundo rugumye rugwire, urukundo rugume ruryohe, urukundo rugume rumere neza. Turwatuye mu mugisha, rwa rukundo rwawe. Hari umugisha utanga uha abantu bawe Mwami. Haleluya. Ngo akaba agize umugisha hawe n'Uwiteka. Uyu mugisha turawakiriye kwabo twubakanye. Nakiriye umugisha mu rugo rwanjye Mwami. Uwo twubakanye mwatuyeho umugisha w'amagara mazima, umugisha w'iburyo bwose, umugisha mu mikorere ye, ibiganza bye bihabwa umugisha. Umugisha hariho hose, hazaba ari hose ku isi, hagira umugisha. Bazahura nabo bose hagira umugisha. Intambwe ze nizihabwa umugisha. Ndamusengeye umuvumure buri kintu cyose
amaraso Yesu amwoze, amwoze. Isezerano ry'urukundo namukoreye ndarimeshe mu maraso ya Yesu, nawe iryo yankoreye ndarimeshe mu maraso ya Yesu. Ririndwe n'isezerano rigenda mu maraso ya Yesu. Tugoteshe ingabo zawe zo mu ijuru mu izina rya Yesu, riziturinde imbere n'inyuma. Ibiduhiga ubihige, ibiduhagurukire ubihagurukire, udutsindishirize hafi na kure. Utuvugire mu maraso Yesu, agenda mu ijwi rivuga, rituvugire, kuko umugisha utanga ntiwongeraho umubabaro. Ukingura imigisha y'ingo mwami, ndasengera ingo muri rusange. Kingura imigisha y'ingo, kemura ibibazo biri mu ngo mwami. Ingo zitameze neza, amasezerano ari gucumbagira, dusutsemo amaraso ya Yesu. Ongera uzanzamure, ongera uzure ibyari bipfuye Yesu. Ongera uhaguruke Yesu. Abantu bababarirane, abantu bongere bashyire hamwe, abantu bongere bafatane amaboko mu izina rya Yesu. Ni igihe cyo gushyira hamwe, ni igihe cyo gusenyera umugozi umwe mu izina rya Yesu. Ni igihe cyo gukundana mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Uwo tubana, uwo wamaye mwami, ni wowe Yesu. Yesu. Ibyo byabaye kuri Esiteri, ngo asubire usamurutisha abagore bose. Umugisha, uduha umugisha wo kuruta abagore bose. Uyu mugabo wambaye umugisha aruta abagabo bose. Uyu nanjye mwami, abagore bose. Migani 31 mu izina rya Yesu. Twatuye uwo mugisha wo kugira ingo nziza z'amahoro, zikubaha mwami, tukubahishe muri byose. Icyubahiro kibi cyawe, urakoze mwami. Singizwa hafi na kure. Icyubahiro kibi cyawe kubw'ingo. Ndasengera abasiri batera mwami, turabasengeye abakirambagizwa, abafite abafiyanse, ubarinde gukora ibyaha mu gihe bagitegereje ibyasezeranijwe. Abakoze ibyaha bababarire, abadivorushije mwami Yesu we, gira imbabazi abo byananiye, gira imbabazi abarenganijwe bagasohoka muri izo ngo, batabare mwami. N'ujya utanga amahirwe ya kabiri mwami, ngo ubonye umugore mwiza, ubonye umugabo mwiza, aba bagabo ngera ububakire, abasiri batera ngera ububakire, bagirire neza. Ubakira n'abandi mwami, bagirire neza. Bahereza abagore beza, abagabo beza, babone ikintu cy'agaciro. Kandi mwami, bagira umugisha. Wubaka ingo z'umugisha mwami mu gihe nk'iki. Wubaka ingo zirama Yesu. Wubaka ingo zikomeye, zikwizera, ziguhesha icyubahiro mu izina rya Yesu. Ndagushimiye mwami. Singizwa no utanga umugisha, no ugira neza. Izina ryawe nirihimbazwe. Amen. Umunsi mwiza w'umugisha, twatura umugisha. Haleluya. Amen. Ndakwibutsa, niba ari ubwa mbere, ukore subscribe kandi musangize n'abandi. Shalom.